الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ليكون للعالمين نذيرا والصلاة والسلام على من لا نبي بعده محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا خاتم الأنبياء والمرسلين عباد الله أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون الطائعون وأحذركم بمعصية الله فإن عذاب الله لشديد واسمعوا قول ربكم في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم صدق الله العظيم إشمعني كوزو نبيسين جزو بيوجب التقاتفني بيا الله سبحانه وتعالى الله سبحانه وتعالى كبي موزي يتم نوريه igitabo cyuje ubutagatifu igitabo Allah subhanahu wa ta'ala yaduhitiyemo akaduhitiramo nuwo azajya kugira ngo akitugezeho ariwe Nabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam amahoro n'imigisha iteka mana ubisakaze ku wasozereje intumwa zose n'abahanuzi ariwe Nabi Muhammad we nabi we umuryango we abasangira ngendo be bose n'abandi bazahora bazirikanye gahunda nziza ndetse n'umurage mwiza basigiye niyo ntumwa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ndahamya nemeza yuko mukuri Imana isengwa by'ukuri ari Imana imwe rukumbi Allah nkanahamya nemeza yuko wasozereje intumwa zose ari Nabi Muhammad mbagira inama nkwiye kuzirikana mbere yo kwibagira abavandimwe b'Abayisilamu nuko twese dukwiye kurangwa no kubaha no kumva twumvira dutinya Allah subhanahu wa ta'ala kuko niyo nzira yonyine izatuganisha heza haba hano kuri iyi si ndetse n'ejo ku munsi buri mwemera wese ategereje kubera yuko twe turi mu rugendo tutaragera aho tujya turi bukiranya kune mihambaye dore ko Allah yaduhundagajeho nyinshi tutabasha kuzitondagura ngo tuzibarure ariko byibuze uyu munsi mu nyigisho z'uyu munsi tuzirukane dutekereze buri wese yibaze kuki wahisemo kuburi hano ninde wakurangiye yuko hano umwanya nk'uyu umunsi nk'uyu wagombye kuba wicaye hano nidusubiza amaso inyuma turasanga
Rasulu sallallahu alayhi wa sallam hari icyo yadusigiye kiturutira byose. Hari icyo yatubwiye yuko nitugisegasira, nitukizirikana, nitutagitakaza, nituzigera tuyoba na rimwe. Kuyoba bisobanuye kugana utifuzaga. Kuyoba bisobanuye kudatungurwa n'ikibi kandi wowe wifuzaga icyiza. Icyo yadusigiye rero ni Kitabullah, ni igitabo cya Allah subhanahu wa ta'ala, ariyo Qur'an. Nje nawe nitwigeze tugira amahirwe yo kubaho mu gihe kinwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ariko uyu munsi twambaye uyu mwambaro w'abemera, turitwa abayisilamu, turitwa abemera mana, kubera yuko hari aho turimo kubikomora, hari aho tubisanga, hari aho tubyiga. Nta handi bavandimwe b'abayisilamu, ni cya gitabo intumwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yasigiye umma, yasigiye abigishwa be, abaha umurage yuko bazagenda bagihererekanya kugeza ku munsi w'imperuka. Icyo gitabo izina rikuri ayandi yose cyitwa Qur'an. Bifitanye isano n'ishinga y'igisomo, kuko Qur'an mbere yuko iba igitabo cyanditswe irabanza ikaba amagambo y'Imana asomerwa intumwa y'Imana na malayika wabishinzwe ari we Jibril, Rasulu sallallahu alayhi wa sallam nawe agasomera ayo magambo abigishwa be, bagahererekanya urwo rutonde rw'igisomo, nyuma akaza n'abandika kugira ngo nihagire uwibagirwa azabonaho yibukiriza. Qur'ani rero mu mpamvu nyamukuru yitwa nyine iryo zina nuko ikwiye gusomwa cyane kurenza nuko yandikwa. Kuko impamvu yo kuyandika ni ukudufasha kugira ngo niwibagirwa ubone uko wibutse. Bivuze ngo rero Qur'an ikwiye kubana nawe cyane kurenza uko wakayigendanye, kuko ari byo bikwiye kuba byoroshye ubundi. Ariko bavandimwe b'abayisilamu, Qur'ani ni mu'jiza, tuyita ngo ni igitangaza. Ariko tugerageze dusesengura icyo tuyisangamo kugira ngo koko dushimangire, twemeze uko kuba ari igitangaza Allah subhanahu wa ta'ala yaduhaye. Allati inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Iyi Qur'an, ngiyi Qur'an, mukuri iyi Qur'an yahdi
iberekera iberekeza ibayobora ibaganisha iberekera hehe ibayobora hehe ibaganisha hehe Allah subhanahu wa ta'ala ati lillati hiya aqwam niyo iberekera ikabaganisha ahatunganye kurenza handi hose aheza kurenza handi hose ahaboneye ahasobanutse kurenza handi hose Allah subhanahu wa ta'ala afugi bigi bya Qur'an bavandimwe ba Islam nyuma ya surati al-Fatiha urufunguzo rwa Qur'an Allah tangira icyo gitabo kubwira ibigwi byacyo ibikigize agira ati zalikal kitab ngico igitabo la raiba fihi kitabamo icyo washidikanyaho na gito nico gitabo Allah subhanahu wa ta'ala yajene yabemera mana bose cyabanjijwe n'ibindi bitabo imana yagiye intumwa zabayeho imbere y'intumwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ariko buri wese akwiye gushishoza akareba ngo igitabo cyabanjirije Qur'an cyari ikihe cyari injili yahawe Isa alayhi salam mbere y'icyo gitabo cyahawe Isa alayhi salam ibindi bitabo byari byarabanjirije icyo gitabo ni ibihe harimo Tawurati yahawe Musa alayhi salam harimo Zabur harimo za Suhuf Ibrahima aha noneho wibaze ushishoze hari icyo uza kubona urasanga ibitabo byabanjirije Qur'an wabyita ibitabo byabari imfashanyigisho mu gutegura abantu kuzabasha kwakira Qur'an kubera yuko iyo urebye Isa alayhi salam yaje yigisha abantu kwemera Imana cyane kubera yuko kwemera Imana no gutunganya roho nibyo bitegura umuntu akazabasha no kubahiriza amategeko ya Allah subhanahu wa ta'ala none reba Musa alayhi salam igihe yahawe Tawurat cyigishaga abantu kwemera Imana kikigisha abantu n'amategeko y'Imana ariko nawe wareba ibindi bitabo byamubanjirije ntabwo byibanze ku mategeko cyane menshi ahubwo byibanze ku kubaka ukwemera kw'abantu cyane bivuze ngo Allah subhanahu wa ta'ala igitabo yohererezaga abantu bwa mbere yoherezaga igitabo kibubakamo kwemera Imana kubaka imani yabo kubera yuko atabayeho kubanza kwemera no kwiringira Allah subhanahu wa ta'ala ntabwo umuntu yabasha kubahiriza amategeko ataremera ngo yubahe uwayategetse niyo mpamvu rero Isa alayhi salam yaje ari mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad yaje azanye inkuru nziza
inkuru nziza yazanye Allah aradusobanurira iyo ariyo yuko hari indi ntumwa igiye kuza yitwa Ahmad ariwe Muhammad bivuze ngo uburemere bwa Quran agaciro ka Quran icyubahiro cya Quran n'umushyitsi uhambaye utaza atunguranye ahubwo ahazaca hagategurwa nazakirirwa hagategurwa abayisilamu niyo mpamvu Allah subhanahu wa ta'ala iyo ushishoza ukareba Quran imyiteguro yabayeho kugira ngo abayisilamu tugereho byahinduye byinshi ndetse bigera no ku miterere yari isanzwe y'ibindi biremwa Allah subhanahu wa ta'ala yari yararemye ubwo Quran ntiramanuka ntabwo gutegura Quran byafashe igihe gito ariko nivuga igihe gito ntiwumve yuko ari Imana byafashe igihe kinini ahubwo kwari ugutegura ikiremwa muntu kugira ngo kizabashe kwakira no kubana n'ubwo butumwa bwiza kuko buzaba ari ubutumwa butazagira ubundi busimbura uwashize imyaka mureba isaga 1400 iyo Quran ije niwongeraho urasanga iyo Isa arimo guteguza abantu ubwo butumwa n'icyo gitabo kizazanwa na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam hashize imyaka 2000 abantu barimo gutegurwa kugira ngo Quran bazayakire ibatunge kugeza ku munsi Imana izina honduza iyo myaka 2000 hafi irashize nta n'uzi yasigaye ingahe nta yindi ntumwa wa Isilamu kugeza ku munsi w'imperuka ibi rero biraduha buri wese kugira uruhare mu gutekereza agaciro k'iki gitabo buri wese afite mu rugo rwe wamanitse ahantu ukamara umwaka utaragifungura ngo byibuze usome ayimwe unayibazeho cyangwa unayisobanuze wumve imbaraga byatwaye Allah subhanahu wa ta'ala kubera akamaro kari muri Quran wallahi araturahirira agira ati fala uqsimu bimawaqi'in nujum mbarahiye aho nashyize ziriya nyenyeri mureba uyu munsi ubumenyi burazitwereka wa innahu laqasamun law ta'lamuna 'azim nyamari n'indahiro yiba mwari musobanukiwe yiba mwari mubizi n'indahiro ihambaye abiga za universite n'izindi digiri zirenze bazi iyisi basigaye banabitwereka ku mashusho bakatwereka n'ibindi bikikije naho iri nuko igenda Allah arakubwiye ngo fala uqsimu nkurahiye bimawaqi'in nujum aho nashyize ziriya nyenyeri uburyo zingana uburyo ari kure uburyo zirimo kugenda ikirere zirimo kwirukiramo uburyo ari ibitangaza izitwa za NASA mujya muzumva zihora mu bushakashatsi n'abamiliyari batanga menshi cyane bakora za poro za satelite n'ibindi nicyo birimo kubyara uyu munsi inyungu abantu babikuyemo Allah ati mbarahiye aho nashyize ziriya nyenyeri zirimo ukwezi zirimo izuba zirimo ibi byose Allah tuwa innahu la qasamu. Ngindahiro ni indahiro iremereye cyane. Law ta'lamuna. Aho niho hari ikibazo. Yiba mwari mubizi. Azim yambaye. Alhamdulillah hari abantu bageze babona ibyo bitangaza. Mana urahijwe n'iki? Mana kuki utweretse ibyaha kuri isi ngo tubirebe nitumara kubireba tubone uburyo bitangaje Allah ati nimumara kureba kuri ya kwezi aya ni nyinshi riri ya zuba ziya nyenyeri mukamenya ukuri kwabyo uko bingana ibyo simbisubiramo cyane kuko tujya tubitangaho urugero aho wumva ngo inyenyeri bishobora kuba uruti iyi si turiyo amamiliyoni ubundi kandi irimo iriruka irirukira he Allah ibyo ni umara kubibona umuntu wese aratangara ibyo bita imiryango zuba
ubumenyi wabyita imiryango zuba nuvuga ngo twebwe dutuye mu muryango zuba iri turiho none wakweretse ko hari imiryango zuba ama miliyari utazi ugasoma Qur'an inna zayyana samaa'a dunya bimasabiha waj'alnaha rujuman lishayatin Allah akwereka uburyo ibyo byose biri muri samaa'a ya mbere nibyinshi nabitinzeho Allah ariko arakubwiye ikimurahije ni iki innahu laqur'anun karim murahibi byose mubirebe numara kubireba byose biguhe kumenya agaciro ka Qur'an agatifu kuni Allah subhanahu wa ta'ala innahu laqur'anun karim bivuze ngo rero abayislamu rasul sallallahu alayhi wa sallam aratubwira ukuri ubwo tubwira ati man arada dunya fa alayhi bil qur'an urumva ushaka kumenya isi urumva ushaka kugera ku byiza biri kuri isi urumva ushaka kugera ku bitatsi isi rasulati fa alayhi bil qur'an wasoma qur'an waman arada al akhirata fa alayhi bil qur'an urashaka akhira niyo hisamo al janna ni byiza byaho allah kurinde jahannam allah zaguhi bireze rasulati fa alayhi bil qur'an ibyo byose biri muri qur'an waman aradahuma ma'an ubihisamo byombi urashaka ibyiza byo kuri isi urashaka umunezero wo kuri isi urashaka amahoro yo kuri isi rasulati fa alayhi bil qur'an fata qur'an niba unabishaka byombi na akhira na dunia fata qur'an aya mawaidha turayatanga turayasanga ngwe ariko shaitani hari ukundi bikwereka nicyo kibazo dufite niyo mpamvu abana bacu iyo bagiye kwiga juz'iyati min ajza'il qur'an duce mutwe qur'an yavuzeho tumugurira ishakoshi nziza tukamugurira imyenda myiza na karuvati tukamutegurira breakfast nziza akajya kwiga tumwe muto Qur'an yavuze ubwo cyatse kwigisha ibyo muri Qur'an ubwo byansaba ko tuba nk'icumi duke turi muri Qur'an ugiye kutwiga bamutegura gutyo naho iyo wakujya kwiga ya Qur'an simbitindaho buri wese azi uko ategura umwana ngo twebwe Allah duhaye igitabo aratubwiye ngo kizaduha isi nziza kiduhe na akhira ababyeyi bari hano bajye bagura Qur'an ni juzu kuri gura ni ikibazo umwarimu uhembwa ibihumbi bitatu bitanu cumi na bitanu ni bamwe bitwa ba maalim ngira uko mbivuga ishuri baki noti y'ijana murarizi naryo ntiriboneke sindabona umuntu waguze agakapu keza ngagaha umwana we ati akanako uzajyana mu Qur'an ugiye kwiga awe niba nahari kandi Allah mjali twarangiza duti turi ummatil Qur'an ubu ibyo navuze ni byinshi iyo dufashe rero Qur'an tukayiha kariya gaciro sinibaza uburyo tuza kwibaza ko nayo iduha ka gaciro yavuze tugomba kuba dufite niho hari ikibazo urashaka ko icyo wahaye umwanya muto mu buzima bwawe icyo washoyeho make muri depense zawe zose icyo ubona umwanya byibuza mu kwezi kwa Ramavani karicyo kiguha isi nziza n'umuryango mwiza n'urubyaro rwiza n'ubukire n'ibindi nicyo kibazo ufite buri wese hano yibaze ko ndi umuyisilamu ko umuyisilamu ukesha Qur'an rasuli yadusigiye kuko iyo yigisha abantu ntituyisigirwe ubu twari kuba turi iki buri muntu atekereza uko abayeho mu muryango uko abayeho mu gihugu cye uyibaza utari ko uwisilamu njye bwaba bumariye iki
nibyiza ku buryo nkuye kumusigira umwana wanjye nibyiza ku buryo nkuye kugira umurage w'igihugu cyanjye nibyiza no niba ari byiza koko bikugeraho nibyo ibyo birangiye buri wese atangira gushakisha ilawama wazigarukira wa islam Qur'an imbere yuko imanuka navuze ku myiteguro yabaye habaye myinshi cyane kugeza ubwo Allah subhanahu wa ta'ala tubwira ati innahu la qur'anun karim iyi ni Qur'an ntagatifu fi kitabi maknun iri mu gitabo kirinzwe cyane لا يمسه الا المطهرون نبيكويه يوكي قران يابا يابا باندي بدافيتي سوكو طهارا يومتيما ndetse no kumubiri bivuze ngo ukeneye isuku y'umutima no mubirwe ngo ubanze wowe usobanukirwe qur'an ikugere ikugirira kamaro tanzilu min rabbil alamin allati nubutumwa n'inyigisho ni igitabo kivuye kuri Allah Rabbil Alamin nyiri byose uwaramye byose wowe urimo gushaka nico gitabo yaguhitiyemo warakiguha bivuza birashaka ubaze wibaze kuri Allah wibaze ku mana urebe ibyo yaramye byose nurangiza numara guha Allah agaciro akwiye numara guha Imana icyubahiro ko kikwiye mu bwenge bwawe n'ibitekerezo byawe wibaze uti muri ibi byose yaremye yampaye iki gitabo ngo nicyo kizama umunezero kuri iyi si we yaremye ndetse n'ahandi tuzatura nyuma y'iyi si yadusezeranyije aka gaciro siko duha Qur'an wa Islam hano tubatanga mawaidha turigisha sindabona studio usangamo abantu barimo kugura ya masidi z'inyigisho abantu bari ku murongo abantu biyabonesha bakodesha Qur'an inzu zacu ntirimo harimo ibintu byinshi cyane bindi muzi none twarangiza tugashaka gusarura ibyo tutahinze iki nicyo kibazo dufite urashaka shaka mwiza waranze kumubyara aho yaraguhaye urabyara ariko wanga gufata mu bana bawe ngo utunganyemo shaka mwiza umwe Qur'an ejo uzayimubaza kobiri njimvuje ukuri kobiri mu bana wabyaye nuwe wewe wahaye imana ko imurani yabyaye Mariamu aramujyana ba mu bana ndamuguhaye amushira fil mihrab wowe mu bana 10 Allah yaguhaye nuwe watoranyije ese niyo ugiye gutoranya utoranya umeze ute niko turiho kare wa mwana mushuri yarane ngo mujyane estiti buriya niho bagwangoza umurumo gyuka muzana warangiza ugashaka kutubaza umushye mwiza cyane were niko biri ibyo niyo tugenda tugenera Qur'an ama twagera mu bihe nk'ibi ngibi mwana bazatuyobora ni urabashaka se wahinza bahe wowe wahinza bahe ushaka gusarura ibyo utahinze icyo kibazo dufite abayisina twatesheje agaciro Qur'an twanga kwigisha abana bacu Qur'an Qur'an uyiga ni wa mwana wabuze minervare hari hantu nigisha sinda ndahigisha sitati mu gishinya 17 ngira ngo ubone umuhajaje nkuji asa nyuma ari usoma Qur'an n'uzi sija mwana nini ariko nashaka bayige Uganda baratega bakagenda tujya kwibona bajyanye abantu barangiza kurengwa dunia bakaza gusumbwa n'abaje kwishikorera subhanallah musiti akari bicho niba mukunda imana mwikunde mubihitemo kije mu magambo bijye mu bikorwa ubuyisilamu bwa mbere ubu bwawe ubwa kabiri ubwo umugore wawe n'abana bawe nurangiza kubutubaza no muhane wo muskiti niyo mpamvu rero bayisilamu aka kaga dufite n'amakuba mubona haba ari mu rwego ruto cyangwa se rwego mpuzamahanga nuko abantu bashatse kurya ry'Imana kandi we ntiwabasha kurya ry'Imana nibyo turimo turasarura ibyo twabibye washeho meshindikana ufite wangaye mu muryango w'iwanyu mwari mwakora inama ya famiye mugareye umwana mutoranya
mukamwa mutijya kwiga idini mukamufasha mukamushyigikira urebe ko tutazabona abashebeza kiri ibikorwa byageze ibi abantu bose batangiye nta kwa mufti atakuwa mufti se mutamuzawa mutamtoa nawe mwahinze rero abayisilamu jazba hari ubwo iza twahisemo kuba turi abayisilamu twahisemo kuba turi abemera mana wallahi qur'ani allah yarayiteguye kugeza ubwo mu kugira ngo izaba kugeza yawm al-qiyama hari gahunda zahindutse nkumvaho ibindi biremwa biganira bigira biti inna lamasna samaa fawajadnaha muliat harasan shadida wa shuba uyu munsi twagiye muri samaa dusanga hari uburizi bukomeye cyane ibyo biremwa byaraganiraga bigira biti inna la nadri ntago tuzi asharrun urida biman fil ard esimani giye koreka isi cyangwa am arada bihim rabbuhum rashada cyangwa allah arashaka kurokora abayisi allah arashaka kuyobora abayisi kugira ngo batungane ibyo ni ibiremwa byari bibonye uburizi buri swisama abamalayika uburyo bapanuye kugira ngo korani ze allah subhanahu wa ta'ala aha majini yagendaga yakumiriwe nimuzongera kuhagera ibyo byose birimo kuba allah yateguraga iyi korani insha allah ta'ala ibyo twakayivuzeho ni byinshi ariko duhinire ahangaha abayisilamu buri wese avuga ati mfite ruhare ki wanjye mu kumenya mu kwigisha umuryango wanjye mu kwigisha abana banjye mu kubasigira uyu murage ese korani nibyo niyintuze cyangwa ni ikintu dufata ugashyira hariya gusuka ipambisha inzu undi akagenda na yasini umuntu akagenda na musafu yasini na aya nayo byaraza gusobanura ntibishoboka njya nkunda kuvuga ngo tujye muri bisinesi abahinga duhinge buri muntu ajye mu byo yahisemo kandi abiharanire bitunganye tuzatera imbere ariko nibigera kuri korani ntago ari akajagari ka buri wese ko nicyo gitabo nigeze kubwira abanyeshuri kuri yunivesiti bambajije ngo bakeneye amahugurwa twajya tubakorera y'ameza angahe nabo bakaba basidiri nk'uko turizi ndabwira wowe urajya kwiga ubuganga unakiga goronome unakiga ubworozi unakiga sinzi kubaga ijisho akabyiga imyaka icumi ubaga ijisho ukajya kubyiga imyaka icumi ukiga segonderi primeri ubuhashe na garidiyeni umuntu yiga yararangiza bakamuha diporome yanditseho ngo uyu ni dogiteri uzi kubaga ijisho byagera kuri korani abantu barashaka bihugurwa amasaha atatu ahita bashyiraze hano induru zivuga mu musikiti gusa kubera yuko arimo kwigisha ibyo atabona uyu mwanya wo kwiga nicyo kibazo dufite bayisilamu والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بذكر الحكيم واجعلني وإياكم من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم وإسلام رسول الله إن الله يحب أحدكم إن الله يحب أحدكم إيماني كوندا أمامرمي إذا عمل عملا وبكو زمكور وبكو زيكورا جوس أن يتقنه كجي تونغاي يوصورا جن يوم رجن هانزا مري خطبا جراني بري ويسنا تونغاي إبجا شينز إبجا كورا وفونجا مدوراري بكورينيزي ucuruza mu soko bikore neza urabaza bikore neza nawe wize korani nicyo kazi kawe bikore neza kandi buri wese akora akazi ke ye kujya gukora akabandi niko kajagari iyo yose dufite none ikibazo dufite twize gukanisha abandi biga kubaza abandi biga business ariko mu musigiti wose bashaka gukora akazi icyo kibazo abantu turi mu gihirahiro kubera yuko umuntu arashaka mu gitondo abyuke yabonye uyu musigiti wiyubatse wuzuye byarangiye kandi siko biri birategurwa abayisilamu iyo bidateguwe rero n'izo ngaruka ubu dufite uyu munsi uma n'izo ngaruka dufite twe nongereho mu rwanda ibi ni byo byivugiye turataka mu mufti turataka viongozi washyiraho amashindikana barahari bariho wagize uruhare ruhe wowe kugira ngo babe none nshobora guhagurutsa abantu hano mu musigiti ababaza ngo ni he ishuri ryisha korani riri ndemeza ko icumi ku ijana bari hano ntawe uhaze njye ndabyemeza ki ntawe uhaze ishuri ritegura umuntu wize korani mu rwanda aho riri abantu icumi ku ijana hano ntibahari uhaze ndabyemeje ki kuko mbizi
kumamaza imyaka 17 nari narabona umuntu umwe uje no kuhasura umwe ngo mbonarashe umuntu arafata umwana we akamushyira mu jipe agashyiramo mazutu y'ibihumbi ijana akajya hehe ajyanye umwana we kuziga kubara ni byiza rwose tubyiga ko byose ni Qur'an ariko byagera kuri Qur'an byarangiza umikagira ibibazo akajagari dufite no ku isi no mu rwego rwo ku isi ibi murimo kumva birimo kuba n'abantu bashatse kwigisha Qur'an batarayizi ingaruka uyu munsi wese azikora inna allaha malaikatahu yusalluna ala nabi يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين وعن سائر صحابه نبيك الكريم وارض عنا جميعا يا كريم ان شاء الله تعالى وبصوص خطبه يعني هل تشجعنا باسلام وسازلكني هل ربجيروكو غيامشي كجيري تشو رواكورا مريزي غاوندا زوغويشا غاتشيرو قران bityo barabatumiye kwa Kadafi tariki 8 z'uku kwezi kwa gatanu kuva saa 2 bakeneye ibitekerezo byanyu muzitabira iyo gahunda muwe ibitekerezo turebe yuko twahuza amashuri yacu n'uburyo twigisha Qur'ani tubihuze n'ibihe turimo tubihuze n'abantu umworohere tubihuze n'ibibazo dufite dukeneye yuko abayisilamu biga ubumenyi bwose ariko bakazirikana ko ubwo bumenyi bwose biga Qur'ani burimo ariko ushakira ahantu icyo akeneye atarewe akihabitse cyangwa atarahigishijwe agishaka nabi bityo rero mu gusoza Allah subhanahu wa ta'ala bahe kwitabira no gufasha gahunda zose murimo gusabwa zo kugenda dutunganya ahigirwa za Qur'ani misigiti n'ibindi n'izindi gahunda kuko niba Qur'ani tabayi yacu bayisilamu niba Qur'ani tabayi yacu tuzayitirira nitumara kuyitirira dusanga turimo gusebya idini na gahunda ya Allah subhanahu wa ta'ala ya riziza Allah subhanahu wa ta'ala buri wese amanike ibiganza bye amusaba yuko yadutunganyiza ibikorwa byacu اللهم نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا رب العالمين اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وذهاب لهمومنا وحزاننا وكفارة لسيئاتنا وحجة لنا لا علينا يا كريم ما ندوه دتونغا نمي ديانغو ياتشو تكوبا كنجيهو تياتشو تكوبا كنوزيما بياتشو دوكو ريشة القرآن قرآن دتورمو Qur'ani duturemo abariyo duhumeka abariyo turebesha abariyo twumvisha kandi Imana tuzabagaragu wawe beza batunganye isi nawe ukazabatunganyiriza akhira yabo wa sallallahu wa baraka ala sayidina wa nabiyyina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in qul bi fadlihi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin